Bakunzi ba Oxygen TV nizeye ko mumeze neza aho muherereye hose, n'abatameze neza mwizere ko ejo muraba mumeze neza. So reka rero uyu munsi ndifuza ko twaganira ku ibirori bikomeye by'umuhanzi The Ben, umuhanzi ukomeye w'umunyarwanda, navuga ko ari mu ba mbere bakomeye, dore ko buri gihe haba hari impaka nyinshi mu bantu bamugereranya na Bruce Melody, bakamugereranya na Meddy. Mu bahanzi navuga ngo bakomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda, uyu muhanzi Mugisha Benjamin navuga ko arimo, kandi mu by'ukuri benshi badatinya kuvuga ko ari nawe wa mbere. Uyu muhanzi rero Mugisha Benjamin yakoze ibirori bikomeye cyane, ndetse akora umuhango wo gusaba no gukwa, aho uyu muhango wari witabiriye abahanzi bagenzi be bakomeye, ndetse tuza no kubona umuhanzi ukomeye mu njyana ya gospel, mu njyana Israel Mbonyi. Ibi birori byo gusaba no gukwa byagaragayemo abahanzi bakomeye, byari byitabiriwe, ndetse dore ko hari umutekano navuga ukomeye cyane. Ibi birori rero byaranzwe n'ibyishimo ku mpande zombi. Ibyishimo byagaragaye kuri The Ben, nubwo benshi batigeze bongera kubona amarira nk'uko ama emotion cyangwa se amarangamutima akunda kumufata akarira. Muri ibi birori rero ntabwo yigeze amarangamutima amufata ngo arire, ariko twaje kubona amarangamutima akomeye ku mukunzi we cyangwa ku mufasha we Pamela, aho byari wabonaga amarangamutima amufashe, ubwo wabonaga byari ibirori bikomeye. Uyu muhanzi rero mu gihe ari kwitegura vuba cyane gushyira hanze indirimbo, nk'uko yagiye abitangariza itangazamakuru, ndetse aho yaje ndetse no gushyiraho amafaranga amadolari 500 ku muntu uwo ari we wese uzabasha gutomboza cyangwa se kumenya uko indirimbo ye izaba yitwa. Mu by'ukuri uyu muhanzi akomeje kuryoherwa, navuga ko ari mu birori. Urumva arava muri ibi birori ashira indirimbo hanze, tutegereje turi benshi. Navuga ko iyi ndirimbo tuyitegereje turi benshi, ndetse njye nkaba natangiye gukeka ko iyi ndirimbo izaba yiganjemo amashusho ari kumwe na Pamela, nk'uko Meddy, abibuka neza, nk'uko Meddy ubwo nawe yari amaze igihe adasohora indirimbo, ariko aza gusohora indirimbo yagaragayemo umugore we. Indirimbo yaje kugaragaramo umugore we, ndetse indirimbo iza no gukundwa. Rero ndatekereza ko n'indirimbo The Ben ari hafi gushyira hanze, ni indirimbo mu by'ukuri nibaza ko izaba yiganjemo amafoto, amavideo, amashusho, ndetse binashobotse mushobora no gutungurwa ko kubona Pamela nawe ayigaragaramo. So tugarutse kuri ibi birori, mu by'ukuri byagiye bigaragaramo udushya twinshi. Ibi birori byagiye bigaragaramo udushya twinshi, ariko ubona ko mu by'ukuri ku mpande zombi imiryango yombi yishimye. Ubonaga ko umuryango kwa Pamela wishimiye umuryango kwa The Ben, ubona mu kinyarwanda cyinshi nk'ibisanzwe, ubona ko abantu bishimye, abantu aho The Ben nawe yaje kuririmbira umukunzi mu ndirimbo zagiye zikundwa z'urukundo.
So byari ibirori ariko tutabura kuvuga ko mu by'ukuri turashima cyane uyu muhanzi The Ben mu by'ukuri murabizi ko mu minsi ishize yagiye akora ibitaramo byagiye binavugwaho byinshi. Igitaramo cyane cyane igitaramo cyabereye mu gihugu cy'u Burundi, aho byavuzwe ko byagiye bivugwa ko hari abantu benshi bashakaga kucyica ariko igitaramo kikagenda neza, nubwo mu gitaramo cyangwa se muri konseri hatajya haburamo ikintu kivanga. Uyu muhanzi yaje no kuhibirwa telefone, nyuma RIB ikaza gutangaza ko yataye muri yombi bamwe bakekwaga ko bashobora kuba bayitwaye nyuma, ariko biza kugaragara ko wari wafashwe ko ari we wayitwaye atari we, kuko baramurekura. So uyu muhanzi mu by'ukuri iki cyemezo yafashe cyo kubana n'uyu mukobwa, dore ko Pamela navuga ko bamaranye igihe, uyu The Ben yakomeje kugaragaza ko adahuzagurika mu rukundo, nubwo bamwe itangazamakuru ryagendaga ryibaza ese aba bantu ubukwe buri gutinda, aba bantu bakagombye kuba barabanye, ndetse ibihuha amagambo menshi atangira kugenda asakara ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe bavuga ko uyu muhanzi atigeze yishimirwa mu muryango wo kwa Pamela. Ibyo byose byaturukaga ko uyu muhanzi ubukwe bwabo ndetse no gusezera mu mategeko kwabo kwaratinze. Bamaze no gusezerana nabwo abantu bategereza ibirori nabyo biratinda, ariko kera kabaye. Baravuga mu kinyarwanda ngo inkono ihira igihe. The Ben rero mu buryo yagendaga yirinda pressure, kuko icyagaragaye ni uko The Ben atajya agendera kuri pressure y'abantu, bavuga ibintu byaratinze byagize ute. The Ben byagaragaye ko mu by'ukuri atajya agendera kuri pressure cyangwa amagambo avugwa n'abantu, kuko iyo aza kugendera kuri pressure mu by'ukuri nkeka ko n'ibitaramo yagiye akora haba mu Bugande no mu Burundi byari kuzamba, byari kumunanira. Ariko ni umuhanzi mukuru, ni umuhanzi umaze igihe mu muziki nyarwanda, yabashije kubimanaginga, ndetse akaba navuga ko ibirori bye byagenze neza. Iki ni icya kabiri ashize ku ruhande, nyuma y'uko Pamela The Ben basezeranye mu mategeko bikagenda neza. N'ubu ngubu gusaba no gukwa nabyo byagenze neza. Igisigaye rero ni mariage, kandi nayo twamwifuriza kuzagira mariage nziza, kandi ndetse n'urukundo bakomeje kugaragariza isi yose, ari narwo rukundo azakomeza kumukunda igihe bazaba babanye. So reka rero dusoreze aha ngaha, gusa tubibutsa ko wamanukaga tugakora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bijye bikugeraho mu buryo bworoshye bitakuvunnye. So murakoze, kandi Imana ikomeze ibarinde, nabaha umugisha.